Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo. Buri wese n'igihugu aherereyemo, shalom ndabashuhuje. Muri kumwe nanjye, Mame Benezere. Karibu dusenge. Reka dusome ijambo ry'Imana, Abami ba mbere igice cya 19 umurongo wa 7 kugera ku wa 8. Marayika w'Uwiteka agaruka ubwa kabiri amukoraho, aramubwira ati byuka urye kuko urugendo ari rurerure rugukomereye. Nuko arabyuka ararya aranywa, iyo ndayigendera iminsi 40 n'amajoro 40, agera i Horebu ku musozi w'Imana. Amen. Marayika w'Uwiteka agaruka ubwa kabiri. Ni ukuvuga ngo hano ni Eliya yaragiye araryama munsi y'igiti cy'umurotemu arasinzira. Muri uko gusinzira yarananiwe, yaraguye agacuho kubera urugendo yari arimo rwari rurerure. Noneho marayika w'Imana arahamusanga, amuzanira umutsima n'agacuma k'amazi. Isomye haruguru uhereye ku murongo wa mbere, urabibona neza, ukabyumva, ukabisoma, ukabyumva uko byagenze. Ariko nashatse ko dusoma duhereye hano ku murongo wa 7 kugera ku wa 8. Aha marayika yaragarutse ubwa kabiri. Ubwa mbere yarari yaranywa, arongera araryama. Ubwa kabiri aragaruka mukoraho, aramubwira ati byuka urye kuko urugendo ari rurerure rugukomereye. Nukuri haraho urugendo rudukomerera, urugendo rw'ubuzima haraho rudukomerera, urugendo rw'agakiza haraho rudukomerera. Muri iyi si, urugendo rwo muri iyi si haraho rudukomerera, ariko hari imbaraga z'Imana zidushoboza, hari imbaraga z'Imana zitubashisha. Hari umutsima w'ubugingo udufasha kugenda urugendo rw'ubuzima, hari umutsima w'ubugingo udufasha turya tugakomeza urugendo rw'agakiza. Hari amazi y'ubugingo, hari agacuma karimo amazi meza. Haleluya. Hari agacuma karimo amazi y'ubugingo tunywaho tukagotomera, tugasubizwamo intege, tugakomeza urugendo. Ngo nuko arabyuka ararya aranywa, iyo ndayigendera iminsi 40 n'amajoro 40. Haleluya. Nakubaza ngo muri iyi minsi uri kurya iki? Uri kunywa iki? Turi kurya iki? Turi kunywa iki? Twebwe turya ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ni umutsima utera imbaraga. Ijambo ry'Imana iradukomeza, ngo n'amazi y'ubugingo. Reka rero wihate muri iyi minsi, garuka ongera usubire ku gihe cyawe cyo gusoma ijambo. Ry'umutsima utera imbaraga niwo uzatuma usohora urugendo urusohoza amahoro. Ry'umutsima utera imbaraga nta kindi kizatuma ukomeza urugendo. Ngo urugendo ni rurerure kandi ni runini. Ijambo ry'Imana ritubera umutsima muri iki gitondo. Turisengera kongera gusoma ijambo ry'Imana, kongera kurya ijambo ry'Imana, kugira ngo tubashe kwera imbuto natwe abandi baturyeho banezerwe. Haleluya. Yarariye ubwa mbere, imbaraga ntizajyamo kuko yari yarushye, yaryamye yananiwe, ararya arongera araryama. Ariko ubwa kabiri amaze kurya, haleluya, amaze kurya no gusoma ku mazi, igicuma arasoma. Nuko arabyuka ararya, iyo ndayigendera iminsi 40 n'amajoro 40. Dukeneye imbaraga zatubashisha. Eliya yewe kwari kugenda iminsi 40 n'amajoro 40, ariko twebwe urugendo ruracyari rurerure kandi harimo ibintu byinshi. Hari aho duhuramo n'amabuye, hari aho dusitara, hari aho duhuramo n'imifatangwe mu rugendo, hari aho duhuramo n'impyisi zirambitse mu nzira, hari aho duhuramo n'ibiti byaguye mu nzira, hari aho duhuriramo n'abagome n'ababisha. Tudafite umutsima utera imbaraga, tutariye uyu mutsima utera imbaraga, ngo tunywe ku mazi y'ubugingo, dukomezwe, duhagarikwe ku rutare ruzima ari rwe Yesu Kristo, ngo duhagarareho ibirenge byacu bihakomerere. Nukuri biragoye kugenda urugendo. Harimo bamwe wagenda ukageraho, haraho wagera ukamera nka Eliya. Hano yarananiwe aryama munsi y'igiti cy'umurotemu
aho wowe nturyamye munsi y'igiti cy'umurotemu, byukurye haguruka wongere usome ijambo ry'Imana, subizamo ibyiringiro, subizamo kwizera, subizamo imbaraga, subiramo imbaraga. Haleluya, komera, Kristo ni muzima. Wongera ushinga ibirenge byawe ku rutare. Yesu Kristo niwe rutare ruzima, niwe rutare rwacu, niwe rutare twegamiye, niwe rutare ruruta ibindi byose. Subizamo gusenga ijambo ry'Imana, subizamo kwizera, bisubizemo. Ibi bizatuma tugenda urugendo, ibi bizatuma tutananirwa, ibi bizatuma tutanyeganyezwa, ibi bizatuma tutareba hirya no hino, ibi bizatuma tutabona byacitse byayobye. Hoya, kuko twizeye Imana yacu, kuko twizeye Kristo wazutse mu bapfuye, watuzuranye nawe ubu tukaba turi bazima mu buryo bw'umwuka, twicaranye nawe mu ijuru. Haleluya. Ni igihe rero cyo kubyuka, si igihe cyo kuryama, ni igihe cyo kubyuka tukarya. Byuka mwayo maganya, byuka mwako gahinda, byuka munsi y'icyo giti cy'umurotemu, byuka mu kwibaza ngo bizamera bite. Byuka ndagukanguye, kanguka urya umutima utera imbaraga, kanguka dusenge, kanguka tuvuge Imana, kanguka, bwira umutima wawe ngo kanguka, bwira umubiri wawe ngo kanguka, bwira amaboko yawe ngo kanguka. Ni igihe cyo kurya umutsima no kunywa amazi tugakomeza urugendo. Bwira umwuka wawe ngo kanguka, hanyuma dukomeze urugendo. Haleluya. Bwira isi dirimo nta mubasha mumfiteho, nta mananiza yanyu, yate. Aha amaguru yarananiwe, amaguru ntiyagenda. Turasengera n'amaguru yacu. Hari amaguru y'umwuka, hari amaguru y'umubiri. Ahangaha yararyamye, yarananiwe, yacutse, yarananiwe, arushye, yarananiwe. Hari aho urugendo rutunaniza, hari aho urugendo ruturushya, hari aho urugendo biba birebire. Ariko hari Kristo ntama w'Imana nzima, hari Kristo wazutse, hari Kristo umutegetsi w'abategetsi, hari Kristo umugaba w'ingabo, hari Kristo mwiza. Yesu shimwe, Yesu shimwe. Haleluya. Reka dusenge. Ubwire Yesu ngo nsubizamo imbaraga, ubwire Yesu ngo ngere unsukire umutsima w'ubugingo, ubwire Yesu ngo mu mwuka wanjye subizamo imbaraga, ubwire Yesu ngo mu mubiri wanjye subizamo imbaraga, ubwire Yesu ngo mu bugingo bwanjye subizamo imbaraga. Ubwire Yesu aguha umutsima w'ubugingo. Ijambo ry'Imana wongera urisoma, guha imbaraga zo gusoma ijambo, zo kumva ijambo. Ubwire umwuka ura ngo mbashisha. Haleluya. Ndagushimiye Mana, ndaguhimbaje Mana, uri mwiza Mwami. Turi hano Yesu, turabyutse natwe muri uku gusenga k'uyu munsi. Dusukira amazi y'ubugingo, reka wongere unyuzuze, reka wongere umpembure mu izina rya Yesu, mu mbaraga za Yesu, mu butware bwa Yesu. Kristo mwiza, Mwami w'amahoro, Mwami w'amaboko, Mana ikomeye, nyir'ubuntu, nyir'ububasha, nyir'ubushobozi, nyir'icyubahiro. Imana igira neza, Imana ishobora byose, Imana iriho, Imana izahoraho, Imana ititiranya amazina y'abantu, Imana idahinduka, Imana yihagije, Imana ishobora byose. Ndasenze kubw'amaraso ya Yesu Kristo, imbabazi zawe zimbere iki gitondo uyu mwanya, ubuntu bwawe bwinshi bwongere busesekare, urukundo rwawe Mwami. Yesu, ubuntu bwawe Mwami, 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 ubuntu bwawe bunyuzure. Ongera uzuza imbaraga muri nge Mwami, ongera uzuza amahoro muri nge Mwami, ongera unkomeze Yesu. Shyira ku rufatiro rukwiriye. Sukira Yesu, amen. Haleluya.
suka imbaraga mu bugingo bwanjye, suka imbaraga mu mwuka wanjye. Nsukira magusobanukirwa n'ibyawe, maguhishukirwa n'ibyo ushaka Mwami, magusobanukirwa n'ijambo ryawe, makumenya ijambo ryawe, magukunda gusoma ijambo ryawe Mwami. Uyu munsi mutera imbaraga roho ijambo ryawe waduhaye tuwurye, mwuze mwumve. Haleluya. Ndasengera urugendo rwanjye rw'agakiza nurindirwemo nawe Mwami, undinde tugendane mwuka wera. Ndasengera urugendo rwanjye rw'ubuzima, undinde ubane nanjye mu izina rya Yesu. Ndasenze buri marembo yose, buri kintu cyose cyanteraga mu rugendo rw'agakiza, buri kintu cyose cyanteraga mu rugendo rw'ubuzima, ibyo byose bitsindwe kubera ko wari wowe umpa imbaraga. Unshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Sukira imbaraga nshya mu mutima wanjye, mu bugingo bwanjye. Sukira imbaraga nshya mu mibereho yanjye Mwami, mu izina rya Yesu. Urakoze Yesu. Haleluya, haleluya. Ndagushima Mwami.